cy'abangaba no kujya kubigisha barakugora. Bose bavuga indimi z'amahanga, wabageramo ugasanga baravuga Icyongereza, wowe ntabwo uzi kukivuga. Tunahindura, dushyireho umusemuzi, tubabwire mu Kinyarwanda, babasemurire, noneho bumve icyo tuvuga. Bijyana ibyo mujya kurangara, mukajya muri ambiance, mukajya guserebura ibyo. Murakoze, murakoze. Iki ni igikorwa cy'abasirikare ba 101 bari gikuriwe na Narcisse. Narcisse, itera akaboko hejuru bakubone. Urabona rero icyizere yagenze mu basirikare, ku buryo wari umusirikare muto ari wazanye igitekerezo, nabyo ni byo kumushimira. Columns eshatu, nako batayo eshatu, niko abo bagabo bombi batuyoboye. Twe twari munsi yabo, badutwara kutuyobora. Twari munsi yabo, badutwara kutuyobora. Ndibuka nsanga Kayitare mu kigo cya Ruhengeri, hari n'igiti cy'umuko cyari n'ishyamba, agihagaze munsi ati: "Ndaza nza nikoreye imbunda twari tumaze gufata aho ngaho nini." Ndayimwereka nti: "Turi dufashe imbunda." Yakundaga guseka cyane, ati: "Uzi ko ari ya yindi yacu, umwana yagiye akagwa muri aduyi, ataduye akayifata, ariyo yaturashishaga." Afite amateka ye yari yakoze, akora igihe cye. Ubu rero nawe ufite igihe cyawe, nawe ugikore. Murenzi uzamusajishe neza, Space uzamusajishe neza, natwe ba so wanyu uzadusajishe neza. Muserebura ibyiza byarakozwe, mwebwe nimubyongere mu byubaka. Dufite abajenerali batoya bari hano ba Rwivanga, dore njya mbona rero ikibazo noneho ubu, ariko ubu afana umupira w'ubundi, niyo mpamvu azana ba Rwivanga bazi Icyongereza, bazi babibigisha mu byumva. Ariko turaza kujya tunahindura, dushyireho umusemuzi, tubabwire mu Kinyarwanda, babasemurire, noneho bumve icyo tuvuga. Gusoza rero, nuko afana James yabwiye atuyobora, twemeranyije ko turi aha mu bajenerali guhera dore hirya hariya kugera aho kwa General Kamanzi, twese hagire umuntu umwe azi kuza yandike buri mujenerali yaguhaye inka, buri mujenerali yaguhaye. Uhereye ku yafande James, uhereye ku yafande James, ariko ubwo na ambasada hari mu rwego rw'icyaha, nawe ubwo ngubwo waje mu bajenerali, ubwo niyawe igiyemo, nawe igiyemo. Hagira haza kugira umuntu abamenye. Nyamurango nabonye ari wowe uri kwibuka ibintu, aba bantu bose, rwa rwuri umusaza yatanze mu nka zizajyamo, hazajyamo izo nka zabo. Tubifurije rero, ababyeyi banyu, tubifurije kubyara hungu na kobwa, mukabyara Inkotanyi, mukabyara Inkotannyikazi. Tubifurije ko mukomeza gukorera iki gihugu. Tubifurije ko tuzababona dukuze, turi abasaza n'abakecuru, ariko tubabona namwe imbere yacu ahangaha, muduha bwa burinzi twababwiye. Murakoze cyane kandi mugire urugo rwiza. Gusoza rero, nuko afana James yabwiye atuyobora, twemeranyije ko turi aha mu bajenerali guhera dore hirya hariya kugera aho kwa General Kamanzi, twese hagire umuntu umwe azi kuza yandike buri mujenerali yaguhaye inka, buri mujenerali yaguhaye. Uhereye ku yafande James, uhereye ku yafande James, ariko ubwo na ambasada hari mu rwego rw'icyaha, nawe ubwo ngubwo waje mu bajenerali, ubwo niyawe igiyemo, nawe igiyemo. Hagira haza kugira umuntu abamenye. Nyamurango nabonye ari wowe uri kwibuka ibintu, aba bantu bose, rwa rwuri umusaza yatanze mu nka zizajyamo, hazajyamo izo nka zabo. Tubifurije rero, ababyeyi banyu, tubifurije kubyara hungu na kobwa, mukabyara Inkotanyi, mukabyara Inkotannyikazi. Tubifurije ko mukomeza gukorera iki gihugu. Tubifurije ko tuzababona dukuze, turi abasaza n'abakecuru, ariko tubabona namwe imbere yacu ahangaha, muduha bwa burinzi twababwiye. Murakoze cyane kandi mugire urugo rwiza. Bari munsi yabo badutwara kutuyobora. Ndibuka nsanga Kayitare mu kigo cya Ruhengeri hari n'igiti cy'umuko cyari n'ishyamba, agihagaze munsi ati: "Ndaza nza nikoreye imbunda twari tumaze gufata aho ngaho nini." Ndayimwereka nti: "Dore dufashe imbunda." Yakundaga guseka cyane, ati: "Uzi ko ari ya yindi yacu umwana yagiye akagwa muri aduyi, ataduye akayifata, ariyo yaturashishaga?" Afite amateka ye yari yakoze, akora igihe cye. Ubu rero nawe ufite igihe cyawe, nawe ugikore. Murenzi uzamusajishe neza, Space uzamusajishe neza, natwe ba so wanyu uzadusajishe neza. Icyaha ibyo mujya kurangara, mukajya muri ambiance, mukajya guserebura, ibyo muserebura, ibyiza byarakozwe, mwebwe nimubyongere mubyubake. Dufite abajenerali batoya bari hano ba Rwivanga. Dore njya mbona rero ikibazo cy'aba ngaba no kujya kubigisha barakugora. Bose bavuga indimi z'amahanga, wabageramo ugasanga baravuga Icyongereza, wowe ntabwo uzi kukivuga. Noneho ubu, ariko ubu afana umupira w'ubundi, niyo mpamvu azana ba Rwivanga bazi Icyongereza, bazi babibigisha mu byumva. Ariko turaza kujya tunahindura, dushyireho umusemuzi, tubabwire mu Kinyarwanda, babasemurire, noneho bumve icyo tuvuga. Gusoza rero nuko afana James yabwiye atuyobora, twemeranyije ko turi aha mu bajenerali guhera dore hirya hariya kugera aho kwa General Kamanzi, twese hagire umuntu umwe azi kuza yandike buri mujenerali yaguhaye inka, buri mujenerali yaguhaye. Uhereye ku ya Afande James, uhereye ku ya Afande James, ariko ubwo na ambasada hari mu rwego rw'icyaha, nawe ubwo ngubwo waje mu bajenerali, ubwo ni yawe ugiyemo, nawe yagiyemo. Hagira haza kugira umuntu abamenye. Nyamurango nabonye ari wowe uri kwibuka ibintu, aba bantu bose, rwa rwuri umusaza yatanze mu nka zizajyamo, hazajyamo izo nka zabo. Tubifurije rero ababyeyi banyu, tubifurije kubyara hungu na kobwa, mukabyara Inkotanyi, mukabyara Inkotannyikazi. Tubifurije ko mukomeza gukorera iki gihugu. Tubifurije ko tuzababona dukuze, turi abasaza n'abakecuru, ariko tubabona namwe imbere yacu ahangaha, muduha bwa burinzi twababwiye. Murakoze cyane kandi mugire urugo rwiza.